Nyagasani Yezu n'abane namwe. Inkuru nziza ya Yezu Kristu ko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu abwira imbaga ati, ahubwo mwe munyumva, reka mbabwire, mujye mukunda abanzi banyu, mugirire neza ababanga, mwifurize neza ababavuma, musabire abababeshyera. Nihagira ugukubita ku itama, umutege n'irindi. Nihagira ukwambura igishura cyawe, ntumwime n'ikanzu yawe. Ugusabye wese ujye umuha. N'ukwambuye icyawe, ntukakimwake. Kandi uko mushaka ko abandi babagirira, abe ari nako namwe mubagirira. Niba mwikundiye ababakunda gusa, mwabishimirwa mute ko n'abanyabyaha bakunda ababakunda? Bisubiye kandi, niba mugirira neza ababagirira neza gusa, namwe mwabishimirwa mute ko n'abanyabyaha babigenza batyo? Kandi nimuguriza gusa abo mwizeye ko bazabishyura, mwabishimirwa mute? Abanyabyaha bo ntibaguriza abandi banyabyaha, bizeye ko nabo bazabagenzereza batyo. Ahubwo nimujye mukunda abanzi banyu, mugire neza kandi mutange inguzanyo mutizeye inyiturano. Ubwo rero ingororano yanyu izaba nyinshi, kandi muzaba mubaye abana ba nyir'ijuru, kuko agirira neza indashima n'abagira nabi. Nimube abanyampuhwe nk'uko So wo mu ijuru ari umunyampuhwe. Ntimugashinje abandi, namwe mutazashinjwa. Ntimugacire abandi urubanza, namwe mutazarucirwa. Nimubabarire abandi, namwe muzababarirwe. Mujye mutanga, namwe muzahabwa. Ikibo gishimishije, gitsindagiye, gicugushije, gisheshekaje, nicyo bazabuzuriza, kuko igipimo mugeresha ari cyo muzasubirizwamo. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Uyu munsi amasomo twumvise arashaka kongera kutwibutsa ko twese umuhamagaro wacu ni ukuba abatagatifu. Umuhamagaro wacu ni uguharanira ubutungane. Umutagatifu si ukuvuga ko ari umuntu w'ikimanuka. Umutagatifu ni umuntu nkatwe, wambaye umubiri nkatwe, w'umunyantege nke nkatwe, ukora ibyaha rimwe na rimwe nkatwe, ariko akaba abaho afite impumbero yo kubaho atunganiye Imana kandi atunganiye n'abantu. Kubaho anogeye Imana kandi anogeye n'abantu. Mu isomo rya kabiri batubwiye ngo Adamu wa mbere yari yambaye umubiri, kandi umubiri ujyana mu gitaka, ujyana mu rupfu. Naho Adamu wa kabiri yari yambaye roho, avuye mu ijuru,
hanyuma nawe agatanga ubuzima buturuka ku ijuru. Natwe twese rero nk'abakristu, umuhamagaro wacu wa mbere ni ukuba intungane, ni ukuba abatagatifu, ni ukubaho tunogeye Imana kandi tunogeye n'abantu. Aya masengesho tuvuga, misa twumva, aya masakaramentu duhabwa, nk'uko abangaba bagiye guhabwa batisimu bagakomezwa, nk'uko abangaba bahawe isakaramentu ryo gushyingirwa, nk'uko abangaba bagiye kongera guhabwa ubutumwa bwo kuba abagabuzi b'ingoboka b'Ukaristiya, n'amasengesho tuvuga n'imiryango remezo tuvuga, ibyo byose nta kindi bitumariye uretse gutuma tuba abatagatifu, gutuma tuba intungane, tukabaho tunogeye Imana kandi tunogeye n'abavandimwe bacu, tukabaho duharanira kurushaho kwerera abandi imbuto kandi tugatanga urugero rwiza nk'abakristo. Ngiki rero icyo aya masomo atwibutsa, ko ubuzima bwacu, amasengesho tuvuga, amasakaramentu duhabwa, ubutumwa bwose dukora muri kiliziya, nubwo kudutagatifuza, nubwo kutugira intungane, nubwo kudufasha gutunganira Imana tugatunganya n'abavandimwe bacu, nubwo kudufasha kurushaho kuba intungane, kwerera abandi imbuto tugatanga urugero rwiza nk'abakristo. Niyo mpamvu burya ubuzima bw'umukristo butandukanye n'ubuzima bw'umupagani. Umuntu wamenye Imana, umuntu usenga, ubuzima bwe butandukanye n'ubw'umuntu udasenga. Ubuzima bw'umukristo butandukanye n'ubuzima bw'umupagani, kuko umukristo abaho yerera abandi imbuto, atanga urugero rwiza. Uyu munsi buri muntu wese yibaze, ariko ubundi buriya mu buzima bwanjye, nanjye koko nerera abandi imbuto? Nanjye koko umbona, unyumva, ubona ibyo nkora, yakwemeza ko ndi umukristo? Yakwemeza ko namenye Imana? Ese ubuzima bwanjye hari aho butandukanye n'ubuzima bw'abapagani? Niba ntaho, ni akanya ko gusaba Imana kugira ngo yongere dutagatifuze, yongere duhe Roho wayo atumurikire kandi atuyobore, maze ubuzima bwacu bwose koko budutagatifuze, butugire intungane, budufashe kurushaho kunogera Imana no kunogera n'abantu. Burya umukristo mwiza ahinduka n'umuturage mwiza. Iyo umukristo mwiza uhinduka n'umuturage mwiza, no muri karitsiye bakajya bakureba bakavuga bati uriya muntu ni umukristo. No mu kazi ukora bakavuga ngo uriya muntu ni umukristo. Ntarya guswa, ntahuguza, nta pyeta, nta beshya, kubera ko afite aho abivoma. Amasomo matagatifu rero uyu munsi yakomeje kutwereka ko ubwo butagatifu n'ubwo bukristo bwacu n'ubwo butungane tubuvoma mu kwemera, tubuvoma mu kumenya Imana, tubuvoma mu kurushaho kugira urukundo no kurushaho kuba abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari umunyampuhwe. Kimwe mu biranga abakristo ni urwo rukundo rw'abana b'Imana, bakunda bagashyiraho n'akarusho. Iyo umuntu avuze urukundo, Yezu Kristo yabitubwiye mu Ivanjili, n'abanyabyaha hagati yabo barakundana, abajura hagati yabo barakundana, abasambanyi hagati yabo barakundana, ababeshyi hagati yabo barakundana. Akarusho k'umukristo ni uko ukunda ukageza n'aho ukunda umuntu ukwanga, ukageza n'aho ukunda umuntu ugutoteza, ukageza n'aho ukunda umuntu ukuvuga nabi, umuntu utakwifuriza neza. Nugera aho ngaho uzamenye ko ntabwo ari imbaraga zawe, ni imbaraga z'Imana, ni imbaraga z'ukwemera, ni imbaraga za Roho Mutagatifu. Niko karusho k'umukristo, atari rwa rukundo rwo mu magambo gusa, atari rwa rukundo rwo kubeshyanya iyi si yacu ikomeza kutwereka, ahubwo ugakunda ukageza n'aho ukunda ukwanga, n'aho ukunda ugutoteza, n'aho ukunda ukuvuga nabi, utakwifuriza neza. Iyo ugeze aho ngaho ntabwo ari imbaraga zawe, ni imbaraga z'Imana, ni imbaraga z'ukwemera. Niyo mpamvu rero Yezu Kristo yabitubwiye ati, ahubwo mwe munyumva, reka mbabwire, mujye mukunda abanzi banyu, mugirire neza ababanga,
mwifurize neza ababavuma, musabire abababeshyera. Nuramuka ugeze aho ngaho uzashimira Imana, usabe iminsi yo gushimira Imana. Ndagushimira dawe kuko roho wawe yanyigaragarije, kuko urukundo rwawe rwamanukiyeho, imbaraga zawe ziramfashije, byageze naho nkunda ndetse ngakunda nuntoteza cyangwa se nuvuga nabi. Yabitubwiye ngo nimukunda ababakunda gusa muzamurushije icy'abanyabyaha, ko n'abanyabyaha ariko babigenza. Ahubwo nimukunde abanzi banyu, mugirire neza kandi mutange inguzanyo mutizeye inyiturano, ubwo rero ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru, kandi muzaba mubaye abana ba nyir'ijuru, kuko agirira neza indashima n'abagira nabi. Uyu munsi rero bakristo bavandimwe, muri kwa guharanira ubutungane kwacu, muri kwa guharanira ubutagatifu kwacu, twumve ko imwe mu mbuto ni imbuto y'urukundo. Rwa rukundo rutava ku mbaraga z'abantu, rwa rukundo ruva ku mbaraga z'Imana. Uyu munsi buri wese yongera asaba Imana Nyagasani mwongerera imbaraga za Roho Mutagatifu, abashe kurushaho kongera gukunda. Ariko wongere ukunde uwo nguwo mufitanye akantu. Tekereza witonze, urebe wa wundi mufitanye akantu, urebe wa wundi rimwe na rimwe muhura inzoka yo mu nda ikabyuka. Hari abantu muhura rimwe na rimwe kumva inzoka yo mu nda irabyutse kubera ikintu aba yaragukoresha. Hari abantu muhura wakumva ijwi rye ukumva umusatsi ukuvuyeho kubera ikintu yagukoresha. Abo ngabo nibo Nyagasani Yezu Kristo atubwira ngo nitubakunde. Hari ba bandi batwanga, ba bandi batagukunda cyane, ba bandi bagutoteza, wa wundi mufitanye akantu, wa wundi uhora ujomba ibikwasi, uhora kujomba ibikwasi, ugakora uko ushoboye kose ngo umwihanganire, umwakire, umukunde, ariko bikanga. Uyu munsi niyo ngabire tugiye gusaba buri wese, umuntu wese waje mu misa kuri uyu munsi, saba Nyagasani ngo aguhe izo mbaraga, izo ngabire za Roho Mutagatifu, ubashe gutera agatambwe wakira wa wundi mwari mufitanye akantu, wa wundi mudakundana, wa wundi utakuvuga neza, utakwifuriza neza, uvuge ngo Nyagasani uyu munsi niryo turo ngutuye, ndamugutuye, kandi nanjye umpa imbaraga zo kongera kutamureba nabi, zo kongera kutamurakarira, zo kongera kutamuvuga nabi cyangwa kutamwitura nabi yangiriye, ahubwo mbashe kumwakira nk'umuvandimwe, nk'inshuti yanjye. Ahasigaye nugera aho ngaho ushimira Imana ko yaguhaye Roho Mutagatifu, ko yagwigaragarije, kandi Imana ikazaguhembera isaha nigera. Nabyo ngo twumvise nyine byabaye mu isomo rya mbere, byabaye kuri Dawudi na Sawuli. Ngira ngo ntago batubwiye amakuru yose uko yatangiye. Murabizi ukuntu Dawudi yagiye kurwana na Goliyati. Sawuli yari umwami, ariko igihugu cyabo kigahora giterwa iteka ryose n'abanyamahanga, barabagize ingaruzwa muheto. Hari umwami witwa Goliyati wari wabagize abacakara. Umunsi umwe rero Dawudi ayobowe n'ingabire z'Imana aragenda ajya kurwanya Goliyati wari igihangange. Dawudi abaramwishe, aramunesheje, maze ataha yishimye. Abaturage bose baramwakira, ngo abagore bose bakajya barambika ibitenge hasi bamubyinira, bavuga ngo Dawudi igihangange. Bigeze ku mwami, umwami ararakara. Sawuli wakagahungu, ninjye wakohereje, ninjye wagafashije, none dore gatangiye kugira ibyubahiro kundusha. Nguko uko Sawuli yatangiye gushaka kwica Dawudi. Dawudi amenye ko Sawuli ashaka kumwica, aramuhunga yigira kure. Ariko umwami afata ingabo ze zose ajya guhiga Dawudi kugira ngo amwice. Burya rero ngo iby'Imana n'iby'Imana, ngo Imana yagize gutya ngo isinziriza Sawuli n'ingabo ze zose, ngo Imana irabasinziriza, ngo ibatera gusinzira. Hanyuma Dawudi araza, abona ageze aho Sawuli yarari, afata rya cumu rye. Uyu munsi ntago batubwiye uko byagenze byose, ngo umwe mu basirikari ba Dawudi yashatse kumubwira ngo iryo cumu mpite mwica murangize. Dawudi ati oya, ntabwo nakoze ikiganza cyanjye ku Imana yasize amavuta ko yaba umwami. Nubwo bwose yashaka kunyica, njyewe ntabwo namwitura inabi, ahubwo nzamwitura ineza. Ubundi batubwira ko yafashe ngo n'inkota ye aca ku gishura cya Sawuli, hanyuma arangije arigendera ajya ku musozi hakurya. Agezeyo nibwo yahamagaye Sawuli, aramubwira ngo washakaga kunyica,
ariko njyewe nabonye uburyo bwo kukwica, ngo dore ndetse n'icumu ryawe naritwaye n'igishura n'agatambaro ku gishura cyawe, ariko ntabwo nshaka kugirira nabi uhoraho yimitse, uhoraho yasize amavuta. Ohereza umwe mu bagaragu bawe aze ngo usubize icumu ryawe n'ibyawe byose. Sawuli rero yabyumvise, kuriya mutima waramuriye, avuga ati njyewe nashatse kugira nabi, nashatse kumwica, none yambonye mbere yanjye, yagize okaziyo yo kuba yanyica ntiyanyica, anyeretse ko ari intwari kandi anyeretse ko ari umwana w'Imana. Nguko uko Sawuli yishimiye igikorwa cyiza Dawidi yakoze cyo kutihorera, cyo kutagira nawe washatse kumugirira nabi, ahubwo akamubwira ngo ntabwo nakoze ikiganza cyanjye kuhoraho yasize amavuta, kuhoraho yimikiye, kuko uri umwana w'Imana. Nubwo wangirira ishyari bwose, ariko njyewe nzakomeza ngukunde kandi nkubaye nk'umwami wanjye. Ngibyo rero ibyo natwe dusaba kuri uyu munsi, kugira kwirinda kwitura inabi uwayikugiriye, kwirinda kwihorera, kwirinda kugira ishyari, kuko ibyo byose nta handi bijyana mu rupfu. Buri muntu wese natekereza umuntu wamugiriye nabi, umuntu wakwirukanyishije ku kazi, umuntu watumye utabona akazi, umuntu wakubujije kugira amahirwe, umuntu wakubujije kugera kuri promosiyo, umuntu uhora kuvuga nabi mu kazi, urebe aho kumwitura inabi, usaba Imana Nyagasani iguha imbaraga zo kumwitura ineza. Nta neza, nta nyungu yo kugira nabi, kandi nta gihombo cyo kugira neza. Uzirinde kwitura inabi wayikugiriye, uzirinde kwihorera kwashatse kukugirira nabi, ahubwo uzamugaragariza impuhwe n'urukundo, uzabironkera inema n'imigisha bituruka ku Mana. Ngibi bizagutagatifuza, ngibi bizatuma umukristo mwiza, ngibi bizatuma uba intungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane. Yesu Kristo yabidusabye mu Ivanjili ngo nimube abanyampuhwe nk'uko So wo mu ijuru ari umunyampuhwe. Ntimugashinja abandi namwe mutazashinjwa, ntimugacira abandi urubanza namwe mutazarucirwa, nimubabarire abandi namwe muzababarirwa, mujye mutanga namwe muzahabwa, kuko ikibo gishimishije, gitsindagiye, gicugushije, gisheshekaje ari cyo bazabuzuriza, kuko igipimo mupimisha mugeresha ku bandi ari nacyo namwe muzagererwamo. Ngiye isengesho tugiye gusaba kuri uyu munsi n'ingabire tugiye gusaba, ngo Imana Nyagasani yongere utagatifuze, iduhereho wayo, tubashe kuba abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari umunyampuhwe, tubashe kurangwa n'urukundo, tubashe kwirinda kugirira nabi watugiriye nabi, tubashe kwanga kwihorera, tubashe kurwanya ishyari n'ibindi bibi byose mu buzima bwacu, maze ubuzima bwacu bukomeze kunogera Imana. Isaha yacu nigera tuzataha ingoma y'ijuru twishimana n'abamarayika n'abatagatifu bose. Nibyo twifurije abavandimwe bacu bagiye kubatizwa no gukomezwa. Uyu munsi umugisha w'Imana bamanukireho, uyu munsi aya masakaramentu mugiye guhabwa abatagatifuze, mube abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari umunyampuhwe, murangwe n'urukundo, rwa rukundo ruturuka ku Mana, murangwe no kwiyumanganya no kwiyoroshya, maze koko namwe muzabashe kubaho mutunganiye Imana n'abantu, kandi muzataha ingoma y'ijuru igihe cyanyu nikigera. Ari nabyo twifuriza aba bavandimwe bacu bagiye kongera guhabwa ubutumwa bwo kuba abagabuzi b'ingoboka z'Ukaristiya, aho bagiye kujya batugaburira Yezu. Bavandimwe turabifuriza kugira ngo mugire umunsi mwiza, nimudugaburire Yezu, nimuduhe Yezu, nimuduhe ifunguro ry'ubuzima, nimutubere Yezu mu buzima bwacu, nimutubere urugero rwiza, nimutwerere imbuto. Yezu Kristo mutugaburira, mugaburira abakristo, nimwerekane ko ari mu buzima bwanyu, nimureke abahindure kandi abatagatifuze, maze aho muri hose mu bimenyetso by'urukundo, mu bimenyetso by'impuhwe n'imbabazi, mube abatagatifu nk'uko Data wo mu ijuru ari umutagatifu, mube abanyampuhwe, kandi urukundo rwanyu rubashe kugira n'ahandi hose. Nibyo dukomeza kubifuriza. Ari nabyo twifuriza aba bageni bacu, Sebutore Yohani Maria Vianney na Mushongano na Monica. Dukomeje kubifuriza mu munsi mwiza, ngo uyu munsi umugisha w'Imana wongere utahe mu mitima yanyu, wongere utahe mu rugo rwanyu. Uyu munsi bari kwizihiza imyaka 50 bamaze basezeranye. Kuri uwo munsi ntabwo nari impari,
ariko nzi ko mu byo babasabiye umugisha w'Imana, babasabira gutunga no gutunganirwa, babasabira kubyara no guheka, none Imana yarabibahaye. Imana nihabwa icyubahiro. Nimumfashe dushimira Imana ibyo yabakoreye. Iyi yubile ibabere akanya ko gushimira Imana umugisha wayo n'ibyiza byayo. Mwayisabye umugisha kandi yarubaha, mwayisabye gutunga no gutunganirwa yabibahaye, musaba kubyara nakobwa nabyo irabibaha. Uyu munsi rero izina ryayo nirisingizwe, kandi umugisha w'Imana ukomeze utahe mu muryango wanyu n'urugo rwanyu rukomeze kuba urugo rw'imigisha, urugo rw'ibyishimo n'amahoro. Mukomeze mutunge mutunganirwe, mubyare muheke, mukomeze kugirira umugisha mu rubyaro rwanyu, mugire inshuti zibagoboka, mubane na bose mu mahoro. Isaha yanyu nigera muzatahe mu bwami bw'ijuru mwishimana n'abamarayika n'abatagatifu bose. Tubifurije rero umunsi mwiza, kandi Imana Nyagasani ikomeze itagatifuze n'umuryango wanyu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Tugiye kubanza umuhango wo kwakirwa muri Kiliziya Gatolika. Abakirwa rero bahamagarwe hanyuma begera imbere. Kuzwe ugiye kwakirwa n'umwe yitwa Tuyisenge Ansir, yaza imbere. Yari yarabatirijwe mu Bangirikani, yaza imbere n'umubyeyi we w'abatisimu. Muvandimwe, urasaba iki umuryango w'Imana ari wo Kiliziya Gatolika? Ndasaba ko umuyoboke wa Kiliziya Gatolika ku buryo bwuzuye ndema ibyo Kiliziya Gatolika yemera kandi yigisha byose. Nkaba rero nshaka gusangira ubumwe bwuzuye n'abayirimo. Niba ari uko bimeze koko, ngaho imbere y'ikoraniro amamaza ukwemera wifitemo. Nemera Imana imwe, Data ushobora byose, waremye ijuru n'isi, iboneka n'ibitaboneka. Nemera na Nyagasani umwe, Yesu Kristo, umwana w'ikinege w'Imana mbere ya byose. Imana Data yari isanzwe imubyaye, ni Imana ikomoka ku Mana, ni urumuri rukomoka ku rumuri, ni Imana nyakuri ikomoka ku Mana nyakuri, yarabyawe ntiyaremwe. Asangiye kamere na se, niwe byose bikesha kubaho. Icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu no kugira ngo dukire. Yasamwe ku bwa Roho Mutagatifu, abyarwa na Bikira Mariya, nuko aba umuntu. Yarabyawe, yabambwe ku musaraba, ari twe agirira. Ku ngoma ya Ponsiyo Pilato niho yababaye, arapfa, maze arahambwa. Nuko ku munsi wa gatatu arazuka nk'uko byari byaranditswe, maze azamuka ajya mu ijuru, yicara iburyo bw'Imana Data, kandi azagarukana ikuzo gucira urubanza abazima n'abapfuye. Ingoma ye izahoraho iteka. Nemera na Roho Mutagatifu, Nyagasani utanga ubugingo, aturuka ku ntumwa, aturuka ku Mana Data nta mwana, arasengwa arasingizwa hamwe n'Imana Data nta mwana, niwe wabwirije abahanuzi ibyo bavuze. Nemera na Kiliziya imwe ntagatifu Gatolika kandi ishingiye ku ntumwa. Ndahamya ko batisima ari imwe ikiza abantu ibyaha, kandi negereje izuka ry'abapfuye n'ubugingo bwo mu gihe kizaza. Amen. Muvandimwe, injira muri Kiliziya Gatolika, umuryango w'Imana, maze usangiye n'abayirimo ibyiza byose Nyagasani Yesu Kristo yayihaye.
bizagufashe kugira mu bugingo bw'iteka. Muvandimwe, muri batisimu wahawe yatumye uvuka bundi bushya ku bw'amazi na Roho Mutagatifu. None rero ngiye kugusiga mu ruhanga kirisima ikiza, kugira ngo uhore wunze ubumwe na Kristo we musaseridoti, umuhanuzi n'umwami. Muvandimwe, batisimu wahawe wagizwe ikiremwa gishya, wambara Kristo. Uyu mwambaro wera denge kuguhawe uzawugirana utangiye imbere y'umwami wacu Yesu Kristo, umucamanza w'intabera, kugira ngo uzagire ubugingo buhoraho. Muvandimwe, muri batisimu wahawe wemeye gukurikira Kristo urumuri rw'isi, acira urumuri ujye ugenza nk'abana b'urumuri, kugira ngo ukomeze ukwemera, maze uzabone gusanganira Nyagasani hamwe n'abatagatifu igihe azazira kujyana mu ngoro y'ikuzo.